abuzukuru abuzukuruza ubuvive n'ubuvivure gose ntibuzasorere ntibuzasoreshwe ubutaka gakondo kanani y'abanyarwanda icyo ni cyambere icyakabiri tuzakuraho imisoro ku munyarwanda wese udafite igishoro cya miliyoni 6 abanza akore agire nuba nararibonye muri ako kazi akora amaze gushinga hanyuma natora mitendera ageze igishoro cya miliyoni 6 abone gutangira kwitwa umusoreshwa muto ibyo narabishusha.